Hello guys, mumeze muterekanise ko mumeze neza. This is Magnifique again. Welcome back to my YouTube channels guys. Mumbere yuko aho duherukanira mperuka kubabwira yuko nshaka kubabwira business 10 wakora ku gishoro gitoya, ku gishoro cy'amafaranga ibihumbi 50 hano mu Rwanda. So niba uri mu Rwanda ukaba ufite ibihumbi 50, please ntugende utarebye iyi video yose. Business 10 wakora ukabona inyungu ihagije. So let's go guys, but before ndashaka umuntu utarakora subscribe, please umuntu utarakora subscribe, please subscribe, like, share and comment. I love you guys. Mumeze mute, nizeye ko mumeze neza. Nkuko mubizi rero nari nababwiye muri video y'ubushize, nari nababwiye yuko nzababwira business 10 ushobora gukorera mu Rwanda ku gishoro cy'amafaranga makeya ibihumbi 50. Uyu munsi rero nabateguriye business 10 wakora ku mafaranga ibihumbi 50 y'amanyarwanda. Business ya mbere rero ni ubucuruzi bw'imboga n'imbuto. Rubyiruko, waba uri urubyiruko, waba uri umubyeyi, waba uri umupapa cyangwa se umumama, hano hari business y'ubucuruzi bw'imboga n'imbuto. Ushobora kuba uturiye isoko ry'iwanyu muri quartier cyangwa yes, hari amasoko ushobora kugenda ugafatayo ikibanza ugatangira kujya urangura imboga n'imbuto, then kaza ukagurisha. Ibi bintu bishobora kukubyarira amafaranga, inyungu y'amafaranga menshi cyane mu buryo utatekerezaga. Yes. Business ya kabiri ubucuruzi bw'amata n'ibiyakomokaho. Mu Rwanda rwacu abantu benshi baroroye inka. Ushobora gucuruza amata, ushobora gushinga kantine. Yes, tuvuge ufite inzu yawe, hari inzu uri kubona isaguka kandi uri kubona nta muntu yibamo, kandi uturiye umuhanda. Kubera iki? Ufite inka yawe irakamwa. Kubera iki utashyiramo agakantine noneho ukajya ukama inka zawe hanyuma ugacuruza? Ushobora gucuruza icyayi, ushobora gucuruza ishyushyu cyangwa se ikivuguto. Cyangwa se tuvuge uri mu cyaro, ushobora gutekereza ukavuga ati wenda nzajya ndangura amavuta y'inka, ngende ngura amavuta y'inka mu cyaro aho ntuye, then nyagurishe i Kigali cyangwa nyagurishe mu yindi mijyi, nyavane aho ntuye mu cyaro nyajyane mu mujyi. Ibyo nabyo byaguha amafaranga. Business ya gatatu gukora amandazi, imigati na keke. Gukora amandazi n'imigati na keke ushobora kuyikorera iwawe mu rugo. Muri video yindi nzagerageza abantu batazi gukora keke n'imigati cyangwa amandazi, nzakora video mbibereke kugira ngo mubashe kubimenya. Ariko wakora research uko bakora keke, uko bakora amandazi wabibona, then ukajya ubyikorera mu rugo ukagurisha, ugahaye amakantine amandazi cyangwa se ugaha abaturage muturanye, abantu muturanye, abaturanyi bakakugurira. Yes. Business ya kane gutanga service zo gutunganya imisatsi, salon mobile. Ushobora kuba uzi gusuka,
uzi gusuka imisatsi, uzi kogosha, uzi gusokoza, ariko nta bushobozi ufite bwa salo bwo kugira salo, gukodesha inzu ya salo, kuko turi kureba ku gishoro cy'ibihumbi 50 kameme. Ariko nimba uzi uwo mwuga wawe, uzi gusuka, uzi kogosha, uzi kudefiriza, why not? Kubera iki utajya utangira kujya ujya mu ngo z'abantu ukagenda ukabakorera imisatsi, ukabogosha, bakaguha amafaranga? Yes. Business ya gatanu, gukora no kugurisha imitobe, aricyo twise ji naturel. Ugatangira gukora amaji wawe, ukikorera ji ukayigurisha, ukayigurisha. Tuvuga uturiye ikigo cy'amashuri, ukajya ukora amaji ukagurisha kwishasiye. Hari igihe abantu baba bari kwishasiye, bari kubaka ariko bakeneye akantu ko kunywa, ugakora ji wawe mu rugo, ukababwira ko ukora amaji, then you get money. Gukora isabune n'amavuta yo kwisiga. Business ya gatandatu, wakora isabune cyangwa se amavuta yo kwisiga. Hari ibikoresho byinshi wakwifashisha ukora iwawe mu rugo, isabune ndetse n'amavuta yo kwisiga. Ukajya ugurisha mu baturanyi wanyu, mu mabotike kwegereye, ukatangira kubaka isoko, ukajya ubaha. Uburyo bwo gukora isabune ku bantu mutabizi, namwe tuzakora video tubibereke. Business ya karindwi, gucuruza ibiribwa. Ushobora kujya gucuruza ibiribwa, imiceri, ibishyimbo byumye n'ibindi biribwa byose byumye, ugafata nk'ikibanza mu isoko ugatangira ugacuruza. Cyangwa se bishobotse gutyo, hari udusoko tujya tuba mu makaritsiye, abenshi batwita ngo ndaburaye. Yes, ntukitinye, hariya harimo amafaranga nshuti yanjye. Ushobora gutangiza ibihumbi bya 50 ugatangira kugura ibishyimbo, ukajya ubisubiza. Nimba ibishyimbo wabiguze wenda for example ikiro wakiguze kuri 800, umuntu uri buze kukihakura waranguye kuri 800, araza akongerereho ayo 200, wenda ukimuhe kuri 900. Iyo ni inyungu, ugenda uyibika. Yes. Ubucuruzi bundi wakora ku bihumbi 50 bwa munani, ni ubucuruzi bwa make. Ushobora gukora ubucuruzi bwa make, ukajya ucuruza amasaha, imikufe, yes, imikandara, amaherena. Ntago abantu bose bafite ubushobozi bwo kwambara amaherena akoze muri zahabu, amasaha akoze muri zahabu. No, u Rwanda rutuwe n'abantu bose kandi bafite ubushobozi butandukanye. Ushobora gutangiza business rero yo kujya urangura ya mikufi. Ushobora gutangiza ukajya urangura, yes, ukajya urangura ya mikufi idahenze, amasaha adahenze, ibikomo bidahenze, ukagurisha abantu. Yes. Cyangwa se ukiga no gukora amaherena. Yes, ukiga gukora amaherena, ugatangira ukajya ucuruza ku mafaranga. Yes, bigutwaye igishoro gitoya. So business ya 9 rero wakora ku gishoro cy'ibihumbi 50 ni ubworozi bw'amatungo magufiya. Yes, ushobora gutangira, ndakeka ushobora kubona inkoko yo korora ku bihumbi 3. Ku bihumbi 3 inkoko imwe yo korora. Ushobora korora inkoko ikagitera amagi ukagurisha, cyangwa se ukabona izindi nkoko. Yes, business yawe ukagenda yaguka, ejo ugasanga utangiye kujya ugemurira amaresitora, amahoteli, bikagenda bizamuka gutyo. Yes, cyangwa se inkwavu, kuko inzu y'inkwavu buriya nta nubwo igoye. Ushobora kuyubakisha ukoresheje amafaranga ibihumbi
50 kandi harimo n'inkwavu worora n'inkoko nuko nguko. Ushobora kubakisha akazu gatoya kadasaba amafaranga menshi cyane ugatangira ukorora. So business ya 10 ari nayo ya nyuma ni ugucuruza ibiryo byoroheje, fast food. Yes, ushobora kuba uri nk'ahantu hari ishansiye, urabona abantu bari kubaka bakenera kurya, ugatangira ukagenda ukabasaba ukavuga ati ese mwanyemerera nkajya mbatekera, mwanyemerera nkajya mbaha ko kunywa. Yes, icyo gihe urumva uzaba ubibyaje umusaruro kandi kuri capital y'amafaranga makeya. So guys, ndabifuriza gutera imbere, ndabifuriza mukura amaboko mu mufuka, mushaka amafaranga, nta mwanya wo guta. So muri comment rero nimba wakunze iyi video cyangwa se ukaba wumva hari amafaranga twaza kubwira cyangwa se tukakwigira umushinga, so guys watwandikira ukabitubwira. So ese wowe aho utuye ni yihe business wakoze, ni watangije amafaranga angahe? So guys, mukomeze mudukunde rero, mukore subscribe guys, mukore subscribe tuba umuryango mugari, mukore subscribe, like, share and comment hano kuri Magnificat TV show. We love you guys, we love you so much. Keep in touch, turabakunda cyane. Bye. Keep in touch.